Uri kureba uwo mugabo waguteye inda akakwihakana? Uri kureba uwo mugabo utagira ikintu agufasha? He will regret, azicuza umunsi umwe. Wowe tegereza gusa, tegereza wihanganye mama. Okay, my sister, ntabwo wabyaye igiti. Halo hehe, umva, abo bana wabyaye, umwanzuro wafashe ukaba ari uri kubarera wenyine, uri kubaruhana wenyine. Halo, abo bana bazakura. Kandi abo bana bazabamo ibitangaza. Nkubwize ukuri, bazaguhanagura amarira ise yakurishije. Ngewe ndabikubwiye, my sister. Ndabizi yashatse ngo ukuremo iyo nda, ariko ntiwayikuyemo. Halo he, wafashe umwanzuro mwiza kuba wariyemeje ukamubyara, ukaba uri kumuruhana. Uwo mwana, aza gukorera ibitangaza. Umva, azaguhorera. Ndakubwije ukure, isazaza umunsi umwe akanuye amaso ngo mwana wanjye. Hey, da motherfucker wagutaye, da motherfucker udashaka gufasha umwana we, da motherfucker wakubyaje akaba ari mu bandi bagore, akaba yibagirwa yuko afitanye umwana nawe. Wallahi Muhammad wa sallallahu wasale wasalamu, sindi pasiteri, ariko ariko ni izina ry'Imana, azicuza. Ngenda guhanurire wa my sister, azarira nawe wishimye uri mu munezero, kubera ko ntabwo wabyaye amabuye. Halo hehe, ntabwo wabyaye igiti. Abo bana bazakura waruhanye, abo bana uri kurwanira ijoro n'amanywa wenyine kugira ngo barere uwo mwana, azakura kandi azaguhobera, aguhanagura amarira, agutera ishema, uvuga ati: "Nakoze ikintu cyiza mu buzima cyo kuba narabyaye uyu mwana sinamukuramo." Halo, abana banzwe barakura, kandi iyo bakuze babitangaza, kandi baba abantu bazima, bagira amafaranga, baba abantu bakomeye, kandi basa bakaza bari guhwengetwa nk'imbwa. You will see.